Ese wari uzi ko filime y'impinde yitwa Bahubali bayikinnye iminsi irenga 1800? Ni filime rero y'umugabo umaze kuba umusitari mu gihugu cy'Ubuhinde ndetse no ku isi hose, nyuma y'uko agaragaye mu mafilime agiye atandukanye menshi kandi yakunzwe. Uyu nta wundi, yitwa Prabhas. Uyu Prabhas rero muri iyi filime akaba yarasabwe kongera ibiro, akava ku biro 82 yari afite kugeza ku biro 102. Reka uyu munsi tuganire kuri uyu mugabo umaze kubaka ibigwi mu gihugu cy'Ubuhinde, dore ko ari we mukinnyi wenyine ufite filime zirenga 6 zinjize amafaranga menshi mu gihugu cy'Ubuhinde ndetse no ku isi hose. Si ibyo gusa kandi, ndaza kugaruka no kuri iyi filime yitwa Bahubali yakinnyemo, dore ko gukina iyi filime byabatwaye amafaranga menshi cyane, kuko yabatwaye arenga miliyari 69. Uyu ari nawe wagaragaye muri iyo filime ari type ari we witwa izina Bahubali, akaba cyari yari ifite ibice bibiri, aricyo The Beginning. The Beginning rero ikaba yarasohotse mu mwaka wa 2015, bivuze ko bari bamaze imyaka igera kuri 3 yose bashootinga iyi filime yasohotse muri 2015. Hanyuma yaho baje gukora iyitwa Conclusion. Iyi nayo rero ikaba yarasohotse mu mwaka wa 2017, hashize imyaka 2 igice cya mbere gisohotse. Iyi filime igisohoka, uyu mugabo yaramufashe, iramutumbagiza, imugira icyamamare bikomeye cyane kubera inkuru yari irimo ndetse n'ibyagaragayemo bidasanzwe. Kuva icyo gihe yahise yinjira mu bakinnyi ba filime bo mu Buhinde bakora ibyo bita Pan India. Aba rero ni abakinnyi bakina filime zigaruka ku mico y'Abahinde ndetse ikanasingiza ubudahangarwa abami babo ba kera bagiraga. Iyi filime Bahubali rero ikaba ifatwa nka filime yinjiye amafaranga menshi mu gihugu cy'Ubuhinde. Mu mwaka wa 2019 yaje gukora iyitwa Saho, hanyuma mu mwaka wa 2023 aza gukora filime yakunzwe cyane yongeye kugarura izina rye imbere y'abafana, yari ishingiye ku buvumbuzi n'ubumenyi bwa siyanse, akaba yarayise Kalki. Iyi ni filime yasohotse mu mwaka wa 2024, akaba rero ari filime nayo yakunzwe n'abatari bakeya. Kuri ubu ngubu filime aheruka gushyira hanze yitwa Raja Saab. Izi filime zose mu bwe haruguru ziri muri filime zinjije amafaranga menshi mu gihugu cy'Ubuhinde, kandi zanatwaye na budget nini kugira ngo zikorwe mu gihugu cy'Ubuhinde kugeza aya magingo. Kugeza ubu ngubu uyu mukinnyi Prabhas akaba rero ari we mukinnyi wa mbere winjiza amayero arenga 1000 mu gihugu cy'Ubuhinde. Uyu mugabo kandi Prabhas akaba ari nawe wenyine ufite filime 6 zakoreshejwemo amafaranga menshi ndetse zikaninjiza amafaranga menshi mu Buhinde. Prabhas ukomoka mu majyepfo y'Ubuhinde akaba ari we mugabo wenyine, akaba ari we mukinnyi wenyine wa filime ukomoka mu majyepfo y'Ubuhinde ubashije gutwara igihembo kirimo Wax Sculpture. Iki ni igihembo gitangwa mu Buhinde, ndetse agatwara n'ikindi cyitwa Madame Tussauds. Ibi ngibi rero bikaba ari ibihembo byatwawe nawe wenyine mu bakinnyi ba filime baturuka mu majyepfo y'Ubuhinde. Filime yitwa Bahubali ikaba rero yarakoze ku mitima ya benshi kubera ubuhanga ndetse n'ibintu bidasanzwe byagaragaye muri iyi filime. Reka iyi filime ubwire bimwe mu byo bifashije kugira ngo iyi filime ibe nziza kwa ruriya rwego, dore ko byabatwaye imyaka 5. Iyi filime ikaba rero ari iy'umugabo witwa Francis. Iyi filime rero kugira ngo bayikinye bikaba byarabasabye kumara amasaha arenga 43,000 bari kuri set, cyangwa se aho bakinira filime, kugira ngo barangize uyu mushinga. Bivuze ko byabatwaye iminsi 1800 irenga. Ubwo bivuze ko bakinnye imyaka 5 yose kugira ngo ibi bice bibiri byombi babirangize bya Bahubali. Iyi filime bivuga ko yatwaye ama crore, cyangwa se amarupi arenga 430. Tubishyize mu manyarwanda ni miliyari zirenga 69, kuko amafaranga akoreshwa mu Buhinde ariyo marupi. Irupi rimwe rivunja miliyoni 10 z'amanyarwanda. Ubwo nawe wabyumvise, niba barakoresheje amarupi 430, bivuze ko bakoresheje miliyari zirenga 69 kugira ngo bakore iyi filime gusa. Ubwo wakwibaza ngo ese iyi filime yarayagaruje? Yaragaruje cyane, kuko iri muri filime zakunzwe cyane ikaninjiza amafaranga menshi. Ubwo ndavuga inyungu bakuyemo. Iyi filime bakaba barayishootinze imyaka iri hagati y'3 n'5, kuko batangiye kuyikina muri 2012, bayisoza muri 2017. Uyu mukinnyi rero Prabhas akaba yari yarahagaritse gukina izindi filime kugira ngo abone umwanya wo kwitwara neza muri iyi filime yagombaga gukinamo ariwe type. Iyi filime rero, ku bantu bayirebye cyangwa se abatarayirebye, hari ubwami buba burimo bita Mahishmati. Ubwo bwami rero kugira ngo babwubake bikaba byarabasabye gukoresha abakozi 1000 bose, bagakora iminsi igera kuri 200 kugira ngo bubake buriya bwami mwabonye muri iyi filime ya Bahubali. Igishushanyo cyagaragayemo, cyangwa se ikibumbano cy'umugabo Baradeva, uyu nguyu uba ari we uyoboye ubwami buba bwarasizwe na se wa Bahubali, kikaba rero iki kibumbano cyari gipimye metero zigera ku 100, gifite uburemere bw'ibiro 8000. Muri iyi filime rero hakaba harifashishijwe tekinoloji cyane, ibyo bita visual effect. Visual effect akaba ari kwa kundi bafata amashusho bagashyiramo ibyo bita montage. Ngiyi rero ko ikaba ngo 90% ikaba byarifashishijwe tekinoloji, dore ko video zirenga 5000 byose, ibyo bita footage. Footage ni kwa kundi bashootinga ama scene ku ma scene. Rero ngo amavideo menshi akaba yarakorewe muri computer, amavideo arenga 5000. Muri iyi filime kandi nanone humvikanyemo ururimi rushyashya, akaba ari ururimi rero rwahimbwe n'umwanditsi w'iyi filime bita Madana Kalki, akaba yarahimbye ururimi rwakoreshejwe n'abanzi baba batatse ubwami Bahubali aba yagiye kurebamo umukunzi aba yakunze muri iyi filime yitwa Bahubali. Abagabo rero bataka ubu bwami bakaba bari kuvuga ururimi rudasanzwe bita Kiriki language. Mbere y'uko Bahubali akina iyi filime ndetse na mugenzi we Rana Daggubati, uyu nguyu rero akaba yari we type, aba bombi rero bakaba barasabwe kuba bakongera ibiro kugira ngo babe abagabo b'abasore cyane b'imbaraga, bagaragare nk'abami ba kera babaga bafite ibiganga. Aba ngaba rero byabasabye kujya muri gym kugira ngo bagire ibiro birenze 100. Nyuma yo gukina iyi filime, ikaba rero yaringizwe mu gitabo cyandikwamo amateka y'ibintu bidasanzwe bita Guinness Book of World Records. Iyi filime rero ikaba yarashyizwemo kubera poster yayo yakoze yari ifite metero zirenga 50,000. Kugeza ubu ngubu uyu mugabo Prabhas, filime aheruka kugaragaramo yitwa Rajasab, akaba ari filime irimo comedy nyinshi, iri mu buryo busekeje, ariko nanone ikaba ari filime iteye ubwoba, dore ko yagaragarimo uwitwa Sanjay Dutt abakina akoresha imyuka mibi. Iyi ngiyi rero niyo filime aheruka gushyira hanze, yasohotse mu mwaka w'2026, tariki 9 z'ukwa mbere. Niba hari umuhanzi, icyamamare, umukinnyi wa filime cyangwa se undi muntu w'umusitari wifuza ko nazakubwira amateka ye cyangwa se urugendo rwe muri sinema, yandikira muri comment uvuge uwo ushaka ko tuzakora ubutaha. Njye ndi Tiger the Great MC Swain.